Tubahaye ikaze muri studio za Shanti Promotion. Uyu munsi wa none turi kumwe n'abadenseri bagiye kutubwira uburyo imyiteguro ahantu igeze mu bijyanye na dance no gutegura igitaramo. Ndizera ko rero biraza kuba ari byiza kurushaho. Reka duhereye hano ku ruhande rw'iburyo. Amakuru yawe, witwa nde? Amakuru ni meza, amazina nkaba nitwa Niyongushima Chance. Niyo gushima Chance. Okay, reka twegere no kundi nawe. Wowe amakuru yawe? Amakuru yanjye ni meza cyane. Meze neza. Yego. Witwa gute? Nitwa Niyonsubizo John. Ah, igitaramo cyiteguye gute? Sha, igitaramo ibintu ni fresh, ikintu ni fresh, ngomba kukimenera amaraso no kugira gihagarare. Ah, okay, urakoze cyane. Reka twakire n'undi. Umeze neza? Amakuru? Ni meza. Witwa nde? Umuhoza Kevin. Igitaramo cyiteguye ute? Igitaramo ndumva kizaba ari show. Okay. Reka twakire n'undi. Amakuru? Yaso, amakuru yanjye ni meza cyane. Wowe igitaramo cyiteguye gute? Cya, urebye igitaramo dufite nyine tucyiteguye neza cyane, turi tayari, haba mu mivugo y'inka, kwivuga, kwirata mu ntore, muco nyarwanda. So muri makeya turi tayari, nta kibazo dufite. None wowe uzakora iki muri ibyo? Urebye muri ibyo ngibyo tuzafatanya mu bijyanye no kwivuga, sika live, ibijyanye no gushimisha abantu, tunyine aho ngaho niho muzadusanga. Nanone turutse kuri wowe ya watubwiye ngo twa Chance. Ese mu gitaramo ni iyihe rero ufitemo? Yo kubyina. Gerageza uzamure ijwi. Ufite rero yo kubyina? Eh. Uri umudanseri? Ndi umudanseri wa Groupe yanyu yitwa gute y'abadanseri? Yitwa Channel TV Promotion. None ubwo ni Shine TV Promotion ya Reponse. Abantu benshi cyane bakwitezeho byinshi mu gitaramo. Ese hano muri harya ni muri ki? Muri Shine Dance. Muri Shine Dance. Yes. None se buriya bakwitezeho iki? Ese uzagaragaza iki hariya mu gitaramo? So nyine ibintu nyine mu gitaramo ni ukwitwararika kandi ugashimisha abantu, nicyo kintu tuzaba duteganyije, kuko ubundi gukora ibintu bidashimisha abantu ntacyo byaba bimaze. Niyo mpamvu tugomba gukora iyo bwabaga tu. Okay, urakoze cyane. Reka nibarize mushiki wacu. Wowe urumva bagutegeye iki se, bakwitezeho iki muri kiriya gitaramo? Njye ndumva nshaka kuzabanezeza. Cyane. Uzi kubyina cyane se? Ndagerageza. Ah, urakoze cyane. Ah, ariko hano dufite gukora ibijyanye n'umuco nyarwanda. Reka nawe atubwire neza uburyo baba babipanze, uburyo bizaba bimeze, mbese muri make uburyo igitaramo bazacyitwaramo. Reka tumwakire nawe. Ya, murakoze cyane, thank you. Icyo nababwira ku muco nyarwanda, bawuciyemo cyane turababara. Niyo mpamvu kuri Shine TV Promotion twabateguriye kubereka show y'umuco nyarwanda ihagije cyane. Tuzabanezeza mu buryo bukomeye cyane, natwe tuzakora iyo bwabaga. Muri make tutiriwe twibwira byinshi, ni ugukora mu mitana tukibwira abatanazi, Ah, naho. tukibwira abatambyi n'abasaza n'abataramyi bari hafi aho ngaho, dore yuko twateguye show z'ubwenge cyane ziri kuri gahunda, tugomba kugaragazamo abasore bacu b'indatabigwi mu bijyanye no kuvuga umuco nyarwanda, kwivugira inka, mu bijyanye n'inka, kwivugira mu bijyanye n'ibisabo. Rwose abasore bacu bari tayari. Uko bose yacu twe nta kibazo dufite, ahubwo ikirori turi kumva kiri kudutindira. Turagira ngo nitutugeraho kiriya kirori azaba ari fire gusa, fire, fire. Ni ryari? Kizaba nka ryari? So urebye nyine ni kuwa gatandatu wa kino cyumweru turimo turatangira, ntabwo ari kure cyane. Itariki ni 19. Tuzaba twateguye hariya muri sare, ahantu bita kwa Karamirika, hariya hafi aho ku Kabenzi rwose. Naho tuzaba twatwitse. N'akanyama ndumva aho hantu noneho kazaba ari uburyohera, ariko murankumbuje. Okay, reka ni ese abantu muri rusange, abanyarwanda muri rusange, murabifuzaho iki muri iki gitaramo cyangwa se mu bikorwa byanyu muzaba mukora bya buri munsi? So urumva muri makeya ikintu abanyarwanda tubifuzaho ni ukugira ngo bamenye impano zabo abana babo baba bafite. Turagira ngo bashishikarize abana babo, babazamure. Hari igihe umubyeyi abona umwana w'impano, aho kugira amushyigikire ugasanga ari kumugora. Icyo twabifuzaho, nyabuneka nimuze hano muri Shine TV Promotion, turafasha kuzamura impano z'abana banyu, abana bakabashyira ku murongo. So muri makeya ni ibyo nyine tubyifuzaho. Ababyeyi turabashishikariza, hariya ku Karamirika ni show, muzaze muhagere murebe impano zigiye zitandukanye zinyuranye z'abana banyu bari bafite mutari mubaziho. Ya, urakoze cyane. Ni ukuvuga ngo. Réponse harya watubwiye kuri Kevin, niryo zina uzajya ukoresha se cyangwa niko witwa mu buzima busanzwe? Ah, okay, izina ry'akazi ntaryo ugira, ukoresha iryo. Ah, okay, byiza cyane. Réponse, wowe ngo niryo zina ryawe cyangwa? Iyo ni izina ryanjye. Ni izina ryawe wowe? Nanjye ni izina ryanjye. Shine Dance, ndabona mumeze fresh kabisa. Ah, ndizera ko rero mumeze fresh. Yeah guys, mbabwira ngo kanda subscribe, like na comment kabisa, ntucikwe n'ibiganiro bizajya binyura hano kuri Shine TV Promotion. Tubahaye ikaze igihe cyose. Icya mbere, nimba warakanze subscribe, nawe ntiwibagire gukanda ku nzogera kugira ngo ibintu bikomeze kuba uburyohe. Ciao ciao. Tuzagira ngo ni umuntu uzaza ubyirebere. Yes, kabisa ako kantu.